ariko nanone mumenye ko uko bice babahabwa amafaranga niyo mpamvu babashaka kugira ngo bikomeze uruko uko bagiye kuburanisha none nanubwo twakabyise kuburana kuko nagara urukiko ariko bafite allowances bahabwa nabyo wabitekerezaho kuki bahora babigira kenshi bigaragara ko badakorera abanyamakuru bashaka kutwangisha uyu mwuga kandi ntago tuzabyemera natwe umenye na manda yawe yararangiye ibyo barimo rero ntago twabyemera manda yawe yararangiye nibaveho dutora abandi kuko barananiwe Tereka ngushimire rero ngo ikazo ukomeje gukurikirana ibiganiro bya Quest TV by'umwihariko ufunguye ikingiki ariko ukabona gifunguye warakandi subscribe uri umuntu w'agaciro kuko ibyo dukora nimwebwe tubikorera aho mudukurikira muherereye hose abari mu mujyi wa Kigali burasirazuba iburengerazuba amajyepfo amajyaruguru abadukurikirana muri hanze y'igihugu ibyo dukora mutwereka ko mubikurikira kandi natwe turabishima niyo mpamvu dukora cyane kugira ngo dukore ibyo mushaka kandi mukunda nibisanzwe tubageza amakuru atandukanye imbere ya kamera muri kubabona numuntu uzwi cyane ntabwo ari ubwa mbere waba umubonye n'ubwo ari ubwa mbere nabwo uraza kumumenya ariko tugiye kuganira nawe by'umwihariko ibyo tugiye kuganira ni kibazo cye afitanye n'itorero rya Pentecote mu Rwanda cyangwa se ADPR araza kubidusobanura mu buryo burambuye reka tumuhe ikaze Gatera tuguha ikaze murakoze kubonye cyase ukumvise bwa mbere wa mwibwira kugira ngo amenye uwo tugiye kuganira ya nitwa Gatera Stanley ndo umuyobozi w'ikinyamakuru Musingi yego ni umuyobozi w'ikinyamakuru Musingi ni umunyamakuru bimazemo igihe ubirambyemo w'umwuga kandi reka utujyane ku kibazo cyawe uyu munsi kwa tuzi kufitanye urubanza na ADPR utubwire byagenze bite uduvire muzini muzingo mbese ikibazo mufitanye ko kimeze cyatumye bakurega cyangwa se mugera mu manza ikibazo dufitanye na ADPR ADPR yarandeze muri RMC RMC ni urwego rw'abanyamakuru bigenzura hari inkuru twari twanditse uburyo bakorana n'abantu bagambanira igihugu ibimenyetso turabifite hanyuma turaburana mbere yuko hazamo ibi bya corona turaburana hano muri RMC ariko haza kuzamo ibyatumye urubanza rusubikwa abantu mango njye kuzana lawyer avoka ariko mbabwira ko atari urukiko kuko nagavuka yaza hano atari urukiko ko icyo gihe bari bazanye avuka bamwitwaje ndababwira ni nago hano muri RMC ari mu rukiko hano RMC ni urwego rw'abanyamakuru rukora mediation cyangwa kunga abantu ariko bashingiye kuri ethics cyangwa se amahame y'umwuga w'itangazamakuru ibi ubwo rero urumva bari batandukiriye bagiye mu bizitari inshingano zabo none icyo gihe nyine bagaragaza kubogama cyane hari abanyamakuru birasakuza babona yuko barimo kubogama mbese ku buryo umuntu yakeka ko wenda ko hari harimo akantu iyo bavuze akantu imwe na imwe bari ruswa kandi ruswa ntabwo ari amafaranga gusa n'amagambo burya ashobora kuba ruswa n'ikindi kintu so ariko rero haje kuzamo ibintu bya corona nyine biratinda urumva guhera mu kwa mbere turi mu kwa karindwi ni igihe kirekire nyine nabo bya corona byaviriyemo bakomeza gusubika inshuro nyinshi cyane ADPR isubika noneho uyu munsi rero bari bongeye baduhamagaye turitaba ariko nanone ntabwo twaburanye kubera ko bavuze ko tuburana mu muhezo ndabwira rero jyewe ntabwo ndi tayari kuburana mu muhezo kuko nanubwo turi mu rubanza hano nanubwo iki sinzi impamvu murimo guhisha ibintu mudashaka abanyamakuru bamenya of course kandi ni ibintu bigomba kujya hagaragara abantu bakabimenya sinzi impamvu babihisha batanga impamvu ya mbere ko ari mu bihe bya corona ndababwira iyo ari ibihe bya corona mwari gushyira video conference tugakoresha ikoranabuhanga ikindi tujya n'umunyiko n'ejo bundi twari mu rukiko twagiye gukurikira urubanza rw'uwungirije wa ADPR karangwa
twagiye muri kiko tucaba basigamo distancing nabo bakagombye gutegura bagasigamo distancing yiba bari bafite umugambi muzima wo kugira ngo bakore inshingano zabo uko bikwiye ubwo urumva giye nahageze barangu murabura muhezo ndavuga nago byumva giye si nanubwo na sindi bubura niba ari muhezo ko mwagombaga no kumbwira mbere nkaza nabyiteguye indi mpamvu ngo bushize haba abanyamakuru ngo bateje akavuyo akaduruvayo impamvu bayiteje nibo babiteye ntabwo ari jyewe ko abanyamakuru babonaga barimo kubogama cyane indi mpamvu ngo bo niko babyifuje oya abakomiseri ba RMC ibyo rero izo mpamvu batanze uko ari eshatu gye nasanze ari ni ibintu bidafite naho bihuriye pe kubera yuko n'ubushize n'abanyamakuru bajya gusakuza nuko bari sinzi ukuntu wahagarara imbere y'abanyamakuru avuga ngo iby'itegeko tubireke wowe duhe ibimenyetso ndabaha ibimenyetso mu buhe buryo kuko hari n'uburyo iba inkuru batarayishimiye hari uburyo itegeko ribivuga itegeko ngirinda rifite hano ntago nakora ibintu nabaje no kureba itegeko icyo rivuga yes itegeko ngira ngo iba mushakana na resoma wenda ravuga ngo uburenganzira bwo gukosora gusubiza no kugorora icyiciro cya mbere uburenganzira bwo gukosora gusubiza no kugorora mu itangazamakuru ryanditse ingingo ya 21 uburenganzira bwo gusaba gukosora gusubiza cyangwa kugorora umuntu wese amashyirahamwe inzego za leta n'imiryango yemewe n'amategeko bifite uburenganzira bwo gusaba gukosora gusubiza cyangwa kugorora inyandiko cyangwa inkuru yatangajwe mu gitangazamakuru gusaba gukosora gusubiza cyangwa kugorora bishyikirizwa ubuyobozi umuyobozi w'igitangazamakuru mu rwandiko rushinganye urwandiko rutanzwe urwakiriye akarutangira icyemezo cyiyakira cyangwa inyandiko y'ikoranabuhanga ifite gihamya ko yakiriwe urwego rw'abanyamakuru bigenzura rugena uburyo gukosora gusubiza no kugorora bikorwa mu gihe wasabye gukosora gusubiza cyangwa kugorora atanyuzwe n'imyanzuro ashobora kwitabaza urwego rw'abanyamakuru bigenzura mu gihe binaniranye ashobora kuregera urukiko rufitiye ububasha iri tegeko rero ntago ADEPR yigeze ikurikiza iryo tegeko bivuga ngo iba bashaka gukosora cyangwa kugorora cyangwa kuvugurura babikore ku itegeko ribisaba nibyo nabwiraga muri RMC ni itegeko rifite uburyo ribisobanura ntibabikurikize kuko bo banditse banagira ngo ngomba gusaba imbabazi mu nyandiko bitarenze amasaha 28 kandi ADPR kandi ngo bikanyura mu kinyamakuru ndabwira rero nge nategeko mbona ari integeka gusaba imbabazi mu masaha 28 naryo mbona mwewe mwashingiye kuri he umunyamategeko wawe arambwira ngo gende mu kazi nawe n'uburenganzira bwawe kubyanga cyangwa ukabyemera sawa ubwo numva ko ari kukiraka watubwira rero mu buryo bwimbitse wenda nkuru ngiye narayibonye wanatubwiye ko hari ibimenyetso by'uko ADPR cyangwa storo rya ADPR mu Rwanda rikorana n'abarwanya igitugu u Rwanda cyangwa se abashaka kugira nabi guhungabanya u Rwanda twagira ngo tujyane muri iyo nkuru ibyo bimenyetso nabyo bitusangize tubwire n'igihe iyo nkuru yasohokiye wenda hari umuntu ushaka kuba atarabonye ikiganiro twagiranye mbere cyangwa se atarayibonye dusubize ni inkuru wenda kuba dukurikiye ni inkuru yatambutse mu kinyamakuru umusingi ari nacyo uyu turi kuganira abereye umuyobozi mukuru kandi akaba n'umwanditsi wacyo twagira ngo rero atubwire iby'iyo nkuru n'ibyo bimenyetso iby'ibimenyetso n'inkuru inkuru yo ndumva nyine igitangazamakuru yanyu ndumva cyari gihari tuburana bwa mbere n'ibimenyetso narabyerekanye mu gitangazamakuru cyanyu birimo nta nubwo ntago nari nzi ko muri buze hano kandi no mu nkuru birimo ntabwo ari ngombwa rero kubigendana buri kanya mu buryo buri rusange inkuru yavugaga iki ese ubwo uko gukorana n'abo bantu barwanya u Rwanda ADEPR ikorana nabo gute
hari abantu baba hanze igihugu bahunze igihugu bamwe harimo abajenosideri abandi na bari mu mitwe irwanya leta ADPR yagiye kubasengera iba twebwe nk'abanyamakuru bamwe bari mu Bubiligi abandi mu Faransa mu bihugu bitandukanye ariko bari bagiye mu Bubiligi ngira ngo hari sinibuka neza igihugu ariko ni mu Bubiligi ngira ngo noneho muri ADPR abakristo muri ADPR bati twebwe turabona abayobozi bacu ibintu bakora atari byo ni of course niho baduha amakuru okay jewe nk'umunyamakuru nagombaga kubaza impande zose nk'uko itangazamakuru ribigenza kugira ngo umuntu ataza kuvuga ati nago wambajije kuri hano FM Karanga n'umuvugizi wa ADPR niwe tugomba kubaza naramuhamagaye mwohereza na SMS ariko kubera ko ngira ngo atazi gukora n'itangazamakuru kenshi itangazamakuru bakunda kuvuga ko atajya avugana n'abanyamakuru so ubwo rero aho kugira ngo bakore wenda niyo abone inkuru isohotse akabona ko twamushatse tukamubura yari nk'umuntu wumvaga afite icyo yavuga kuri iyo nkuru yari kumpamagara avuga ati dore amakuru mfite ngaya turashaka kongera ugakora indi nkuru kugira ngo wenda natwe tugiremo ijambo kuko waratubuzi wenda ni ukugira nkeka yari kubigenza ariko bitari ibyo kubera ko bumva ari abantu bakomeye kumva ko n'itangazamakuru warisuzugura kumva ko azaza hano agategeka ngo bigende gutya na gutya bigakorwa kandi koko wenda abakomiseri nibyo bashaka kugeraho ariko ntago babigeraho ko natwe turi abanyamakuru amategeko turayazi ntago rero badufosinga gukora ibintu tudashaka niyo mpamvu ubona bikomeje kuzamo rwaserera nyinshi kumva ngira ngo ari ibyo no kuvuga ngo se abo bantu bo mu Bubiligi ni bamwe babazwi ni abantu bazwi bafite n'imitwe wenda babarizwamo nk'uko tuba tuzi ngo wenda hari RNC hari imitwe irwanya hari abantu baba babarizwa mu mitwe irwanya u Rwanda cyangwa se hano baba barasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi hano mu Rwanda bakagenda bagakomeza wa mugambi wabo nyine wo gukomeza gushaka kugira nabi igihugu ngira ngo mu nkuru birimo noza kuyireba neza birimo nabo bantu naho babarizwa harimo bamwe n'abajenosideri barashinzwe kandi rumva abandi ni bidekaraye nk'impunzi muri ibyo bihugu kandi iyo bidekaraye ntago ntago ari bose ariko hari abenshi kuko nubwo twagiye kubyandika gutyo hari dufite ibimenyetso ko abo bantu bari mu mitwe runaka so abantu muri ADPR bibaza se ni gute twebwe twaho umuntu tukamwizera tukamugira umuyobozi wacu yarangiza akajya gukora ibintu nk'ibyo akenshi buriya ni kinkuru yari igamije kuvuga ati se umuntu kubamugira icyizere wajya gusengera umuntu se utamuzi wowe ntago bishoboka umuntu wajya gusengera ni umuntu uzi n'inkomoko ye byose ibyo ni nacyo twashaka kubaza Karuranga ese aba bantu mwasengeye mwabamubazi muzi ko bashinjwa kuba mu mitwe irwanya igihugu iyo dusubiza hari n'igihe abantu biyongereyemo n'utwabo noneho yagusobanurira kuko ari umuvugizi afite n'izo nshingano ashaka gusobanurira amakuru agatuma na za nkuru ihindura uburemere yari ifite cyangwa se ihindura sensi yari ifite ariko kubera ko badakunda kuvugisha abanyamakuru nta kindi twakora nuko byagenze gusa ariko nyine kigaragara ikibazo kirakiri hano hasi nta nubwo kiri muri ADPR ADPR wenda bashobora no gusobanurirwa iby'itegeko rivuga bakaba babikora ariko ikibazo gihe nyibona ko kiri mu bakomiseri hano hasi ngo abakomiseri ba RMC ni bo bafite ikibazo kuba batasobanuriye ADPR n'uno munsi urumva mwari kuburana ntimuburanye urumva iyo umuntu aje nk'akurika musobanura uti itegeko rivuga gutya na gutya ariko nanone mumenye ko uko bicaye babahabwa amafaranga niyo mpamvu baba bashaka kugira ngo bikomeze uko bagiye kuburanisha ubone nanubwo twakabyise kuburana kuko ntago ari urukiko ariko bafite allowances bahabwa nabyo wabitekerezaho kuki bahora babigira kenshi ikindi bigaragara ko badakorera abanyamakuru bashaka kutwangisha uyu mwuga kandi ntabwo tuzabyemera natwe urumva ni gute se ubwira umuntu ngo
ngo kubera ibihe turimo bya corona inyiko zikora inyiko abantu bajya mu nyiko n'ejo twagiye mu rukiko gukurikirana urubanza rwa Karangwa wungirije muri ADPR ko twagiye mu rukiko twicara mu gasiga ya metero bavuga kuki muri ari musi umva ko bitakunda se ni kigaragaza ko hari indi migambi bafite ikindi umenye na manda yabo yararangiye ibyo barimo rero nago twabyemera manda yabo yararangiye ni bave ho dutora abandi kuko barananiwe bango intege nke zo kuba ibi wa mugani biri gutinda gucya ziri kuri kuba komiseri ba RMS bashinzwe guhuza wa muntu wa munyamakuru na wa muntu uri gukreminga ko yenda afite ikibazo n'umunyamakuru ko umuvugizi wa DPR karanga we yavuga ati cyo nifuza nuko twareba ibishoboka bikarangira ariko ukabona muri abakomiseri witwa Kagire na nuwitwa pasteur ngo w'Imana Jean Pierre yewana nubushize niwe bateje ibaza abanyamakuru barasakuza cyane kubera ko babogamye cyane ariko sinzi yiba babaza banze n'amategeko batayazi kuko numvaga bushize twavuze ku kibazo cy'itegeko nkumva ngiye ngo iby'itegeko tube tubiretse gute se y'ibitegeko rifite ikintu bivuga umuntu utishimiye inkuru ikintu byakemuka kukivuga ngo turireke tugerere kuri emotions zawe ibyifuzo byawe ku byifuzo uyu munsi babeshye ngo naramenyeshejwe ngo mugisha ngo umunyamabanga nshinga rwa RMS ngo yaranyandikiye mu nyandiko ngo amenyesha ko nzaburana mu muhezo ndabuke mubinyereke cyangwa namwe ko muri abanyamakuru mugende babereke ati mutwereke ahantu mugisha yandikiye Gatera mu nyandiko amumenyesha ko bazaburana mu muhezo ibyo ni mubibona ndamenye ko natsinze ariko umuntu w'umugabo agatinyuka kabeshya gutya ngo yaramenyeshejwe mu nyandiko barashaka kutwangisha uyu mwuga ariko ntabwo tuzabyemera natwe dufite uburenganzira bwacu nawe afite ubwabo ariko nibabukoresha uko bikwiye natwe dukora ibyacu ariko biye kuzana ibintu byo kushaka kutubindi cyane ubu se iki gitabo nagiye kukigura hari impamvu nyiguzi ntabwo abantu kuza bakure bakubeshya beshyira ngo biki n'ibiki oya itegeko rirahari rasobanutse narayize amategeko ubu ngubu narayize ntabwo bazongera kuza kungerekaho ibintu uko bishakiye ubushize nabwo habaye amakosa nk'uko bangerekaho ibintu narasobanukirwa neza baduhagarika amezi atatu mu kazi ariko byatumye byibuze byamaye isomo ryo kugira ngo niga amategeko uburere ibyo bakora byose barikoze ubusa ntabwo twabyemera yego wenda dusoza ku muntu utarabonye inkuru nshaka ko ubwira umuntu utarabashije gusoma iyo nkuru ariko akaba ari burebe iki kiganiro wamwibutsa ukuntu iyo nkuru yavugaga n'igihe yagiriye ku kinyamakuru inkuru yavugaga uburyo abayobozi ba DPR bakorana n'abanzi n'abarwanya igihugu nuko yavugaga bashinjwa gukorana n'abantu barwanya igihugu cyangwa se bagambana igihugu uraza kuyibona ni wanyu nakubwiye ko yanyuze bayikozeho interview nubwo buryo yavugagamo so kuba abantu muri ADPR babashinja kuba bakorana n'abantu bagambanira igihugu bo bari kuvuga ati twebwe ibyo batubwira umuntu runaka bavuga twebwe tuzi ko ari umuntu gutya na gutya bagasobanura uwo ari we ibintu byoroshye ariko iyo babona ko itangazamakuru nyine barisuzugura uko bishakiye bazakomeza nyine babona ingaruka zabyo ubundi no umuvugizi wa ADPR yagiyeyo wenyine amubirigi bagiyeyo nyobozi yose yose yagiyeyo hari n'amafoto arahari rwose mu nkuru arimo abo basengeye arimo byose birimo abantu basengeye baba muwe mutwe hari ababa muri RNC hari abandi baba mu yindi mitwe igiye itandukanye byose birimo